Kudufasha iki n'ibiki byose. Bimeze bite wa? Ese amafaranga yanjye rero mani kuko amafaranga. Hasi ubu ngubu ahantu hose uzajya uhita unyaka amafaranga, ubu ubona ko amafaranga. Gusa hashize igihe kingana iki Nta mani? mafaranga. Kandi ushaka kuneza abantu. Eh? Ushaka Ibyo ntabwo bireba mani, ntabwo amafaranga yanjye. Amafaranga Ahantu yanjye hose mani. ugiye duhurira ahita azana. Eh? Iyi nayo yagurisha amafaranga, yanze ko mu mafaranga yanjye hano ushaka iki? Niba murimo ibiceri bitanu. Ushaka iki mani? Ese duserere mani? Duserere se kugira ngo ubyemere noneho? Uduserere. Aguma amafaranga yanjye. Ndagutera hakiri. Aguma amafaranga yanjye. Wareba igihe gishize utama amafaranga yanjye. Eh? Mpa amafaranga yanjye. Ibi ntabwo bindeba mani. Wandekuye wa mujinga. Ese wandekuye mwa wandekuye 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 ntabwo kubikira mu mwana wandekuye niba wongeye ngure imideni wowe ntabwo ngombwa uze ko ubu ni ngombwa uze ko rekura umuntu rekura umuntu. Ngombwa kuri imideni wishyura none yumvikane Akamikoro ni akande mwa bagabo mwe. Yumvikane. Wamuhe amafaranga. Niba nakubwiye gukina nzakubaka. Ugomba kugakemura.